n'agahinda n'imibabaro. Umukobwa w'ubu murahura, wamubaza bati ibyo ni biki? Umukobwa akakwitegereza akakubwira erega ndi muri viziyo. Agira hepfo hejuru ndi rwasi. Ndaho. Kandi n'abaririmbyi, kandi n'abahanuzi, kandi n'abavugabutumwa. Abandi bagiye ku musatsi w'abari umwimerere bahindura mu abazungu, abandi barawudefuriza, abandi bajya ku mikondo barayitobagura, abandi barangije bajya ku mazuru barayatobagura, abandi bashyiraho amaherera ku matwi bibwira mu mitima yabo bati Mana turagukosoye. Mubwire ngo igiye kugukosora nawe wamubwira niba utaragiye. Tagira uti muratorero yarambwiye ngo nzababwire ngo muve mu kajagari k'ibyumba kiki n'isengero muve mu kajagari. None se muraho neza? Shize yaranjyanye mwiyerekwa maze kujyana mbona idini rikomeye muri iki gihugu sindivuze iryaryo nzarivuga ubutaha. Noneho ngiye kubona mbona ngeze ku rusengero nambaye kositimu ngiye kubwiriza, ngiye kubona mbona protokolo araje yambaye akajipo kageze aha ngaha, yambaye n'undeba ushima mbaze, yambaye fatira hepfo hejuru ndirwariza, yambaye umurokore wenda kubivamo nzayabwira ubutaha. Ngiye kubona mbona arashe arambwira ati mukozi w'Imana we ntabwo wemerewe kubwiriza muri urusengero. Ndamaze ngo nukubera iki? Arambwira ati ibintu ufite ntabwo tubyemerewe kubyakira. Ndamaze ati si idini ryanyu ryitwa gute cyangwa itorero ryacu? Arangije arambwira ngo itorero ryabo ryitwa Eglise Banyahe. Eglise umurikuza. Arambwira ngo itorero ryacu ryitwa Eglise Banyahe. Eglise Banyahe. Aya masoko nangahe? Nabiri isoko rya mbere iri n'inyanya ryitwa ibimene ibiki? Byajemo n'ibisimba bizamo n'inyo byarabose. Irambwira ngo irya kabiri ni isoko ryitwa isoko ririmo inyanya z'intoranye nziza cyane. Irambwira atari ko n'amasoko uko ari abiri. Haleluya. Amen. Soko rifite ibimene niryo rifite abakiriya. Amen. Barabyongera. Ubundi njya mvuga ngo twasaze ibisazi byitwa ibipatusi, ibisazi byitwa umwuka wera. Haleluya, haleluya. Nyamara umwanya afite muto kugusuhuza umubyazo umusaruro simukubyarizo. Haleluya, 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 haleluya. Tugiye rero kuririmba indirimbo imwe, nidusoza mbasuhuze no mu ijambo nzagaruka nanjye sinjye. Haleluya, amen. Ngo yino rero tumfashe kuririmba icara hano. Haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya, amen. Mama tegure kuza Tuzibagirwe, oh yes.
abakiranutsi uzaremera ubugingo n'akantu k'abakiranutsi uzambe iherezo ryiza uzaremera ubugingo n'abakiranutsi uzaremera ubugingo n'akantu k'abakiranutsi. Imana iguha umugisha izakurindira ubugingo. Imana iguha umugisha izakurindira ubugingo. Imana ibaha umugisha izabarindira ubugingo. Mugire ngo neza. Mugire ngo neza. Imana ishimwe kuko yaduteguriye igihugu. Hepfo yavuze ngo nubona ngiye kunanirwa Mana uzanyibuke uzandindira ubugingo nk'ubw'abakiranutsi. Nashimye Imana by'umwihariko aha hantu haracyari network y'umwimerere, ariko vuga ngo ariko mukomereza nimusubire inyuma muzaba nk'abandi. Yesu ashimwe. Ndetse turaziranye kuva 2009 umva twarakubitanwe pe. Haleluya. Amen. Ariko Imana ikagitubwira ati bana banjye nzabagirira neza mu ngomere yakugiriye neza umushu. None warabyibushe matama yaraje. Haleluya. Haleluya. Amen. Wabaga icyago gutura abasore bane tuje kubwiriza. Yaratubwiraga ati muhagarariye igihugu ni mugende. Yadutuma i Kigali tukajya i Kigali. Tugahaguruka n'ingoma n'amapendo. Ndabikomboye byabi. N'amapendo yatubwira ati mwatake Kinyinya ngo Kinyinya tukayikaba. Yatubwira ati Kimirongo. Yatubwira nuko. Haleluya. Amen. Umunsi vuga ngo umunsi inzara igiye kutwica neza. Yarabizi umushumba Imana mu mugisha aracyari. Haleluya. Amen. Igiye kutwica neza. Noneho dufata umwanzuro ndababwira ati yewe simbwiriza ntariye. Ngewe ntabwo mbwiriza ntariye. Haleluya. Baravuga ati shobora nabwiriza tutabwiriza tuzasubira icyago. Haleluya. Amen. Ndababwira bwira Imana tubamana ndamarama yumaramaza ariko ufitanye ubumwe n'iki Imana. Umuntu ufitanye ubumwe na yaramaramaza. Haleluya. Amen. Mbona mwasizera ara. Haleluya. Amen. Ndayibwira ngo ntabwo mbwiriza ntari. Nini nzarafite. Ubwo nabya bodaboda uyu warabizi n'igipataro kingana gutya n'igishati
Ebyo dusimbwiriza ntariye. Irambwira ngo mwana wanjye urabwiriza uriye. Haleluya! Amen. Iratubwira ati Kimironko. Abyo twageraga umwe yajyaga nk'efiriya, undi akajya firiya, undi akagiriya, undi akagiriya. Isoko ryose tukarifata. Mwe yavuga ati raje. Haza n'abandi bakabati hari abandi bavuye Cyangugu kuvuga ngo raje. Haleluya ariko. Amen. Haleluya. Amen. Turangije bagiye mu isoko na Bibiliya yanjye. Hari ikintu njya mbona iyo ngiye kubwiriza mu isoko cyitwa kubanza gutata igihugu ngiye kubwirizamo. Ngewe mbere yo kubwiriza ndabanza ngatata. Haleluya. Iyo ngiye mu isoko nuko mbigenza. Fata Bibiliya yanjye nkageze mu isoko. Yesu ko bitabazimo, ngo bitabapinga, ngo bitabasuzugura n'abaduciraho, abatwita abasazi. Haleluya. Amen. Ndikuzenguruka mbona umusore araje arambwira ati koze wima muraho neza ngo nakwereke umumama ngushira umusuhuze aba rero kanze ashyiriye umumama ati muraho neza uyu ni umukozi w'Imana aje kubwiriza muri iri soko kandi sinanamubwiye ko nje kubwiriza Imana ishimwe abagize gutya abacomoye n'ibihumbi 10 arambwira ati hari igihe wagenda tutongeye kugira ute ko ntabwo ngorera Imana ntariye. Haleluya. Ngije mbagiye kuri abagenzi bawe naiza aho batangiye nabo gutatira. Turagenda twinjira ahantu dufata amata, dufata ibiryo, dufata litiro y'amazi iriya nini buri muntu. Yesu nashimwe. Icyo gihe byanaguraga make. Haleluya. Amen. Turangije turarya ndavuga ati iwawe nanjye wanjye nawe dufata igihugu cyitwa umujyi wa Kimironko. Haleluya. Mu buryo bw'amasengesho turabwiriza mpamvu ni kubesa ahantu ari abakarani bageze baraterana baravuga ati uyu mukozi w'Imana ntabwo yagenda tutamukoreyeho iki umugisha. Haleluya. Muzajya ubona umukozi w'Imana ukabona ko afite Imana zera ko hari n'abagira izitera bafite iz'umukara bafite iz'umuhondo. Nzabasobanurira ngarutse ahangaha ko nzagaruka nzabasobanurira ko ndi kubasuhuza. Haleluya. Amina. Baravuga turi umukozi w'Imana twese tugomba kumuteranyiriza. Haleluya. Itike n'ibyo kurya bateranya 20,000. Umukozi w'Imana natwe tukugireho umugisha dusengere Imana izaduha ubugingo. Haleluya. Amen. Barangije bankuraho umugisha by'ukuri shimye Imana. Haleluya. Amen. Kubu naje hano nta wankoreyeho umugisha nta wagize uti bita byabura. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ngewe niba wundi ubanza kukubwira ngo shyira ku isoko oya ibya momo nge narabirenze kabone nubwo ntabirenga kugenda n'amaguru ndabyemerewe. Vuga ngo arabyemerewe. Siko nagenda ku rugendo rw'amasaha 8 Cyangugu nkava ahitwa Inyenje nkajya za Nyabitimbo n'amaguru hano ko kwani Kigali hafi ahangaha. Yesu nashimye. Rero shimye Imana ko haleluya by'ukuri irushaho kugenda ingirira neza. Nzababwira ubutaha mwanyemera tugasoma ijambo ry'Imana tukaganiraho gato jya mu migani wumva ijambo Imana yambaye kukuzanira uyu munsi ryawe. Imigani 21 umurongo waho wa 18 wonyine. Turaza gusimbuka dusome 30 Imigani 18 umurongo 21 18 30 wumve uko Imana igiye kuvugana nawe ijambo rikomeye riruta iryo sheri wawe mwavuganye, riruta iryo mama wakubyaye mwavuganye, riruta iryo bishop umushumba ukuyoboye yakubwiye, riruta iryo nge nakubwira. Ni Imana igiye kuvugana nawe. Imana iravuze ngo utega amatwi utaza kuba mu ntabwo wabyumvisha. Umunyabyaha azaba incungu y'umukiranutsi
n'umugambanyi azagwa mu kigwi cy'intungane. Nimuvuge ngo amen. Amena. 30 aravuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. 31 aravuze ngo ifarashi irindirije umunsi w'urugamba, ariko kunesha guturuka ku Uwiteka. Nimuvuge ngo amen. Amen. Dusomeze mu rwambere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana rutubanye na Yuda na n'ibyahishuwe. Yuda ego n'ibyahishuwe, ku byahishuwe kwa Yuda tujya kwa Yohana. Urwambere rwa Yohana ibice 5 umurongo waho wa 12 wonyine. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 umurongo wa 12 ni ijambo rivuze ngo rwa mbere rwa Yohana 12 riravuze ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo, naho udafite uwo mwana w'Imana nta bugingo afite. Muraho neza? Muraho? Nyemerera umuhanurire umubwire ngo Imana ikuzaniye incungu. Imana ikuzaniye incungu. Imana iravuze ngo umunyabyaha azaba incungu y'umukiranutsi. Reka bivuge ntuje nk'umunyamwuga mubwire ngo nimba wicaye ngaho utarakizwa, ukaba wicaye ngaho kuva Imana ivuga ukaba utarahinduka, witegure kuba narivuze ngo nimba wicaye ahangaha ukaba utarakizwa, witegure kuba incungu y'uwo mwegeranye. Ni ijambo rivuzwe n'Imana, kandi Imana irivuze iri seriye. Muraho torero? Muraho neza? Tumenyereye cyangwa se mumenyereye cyangwa nge menyereye gusengana n'abantu batabwiza ubwoko bw'Imana ukuri. Nje kukubwira ijambo rikomeye cyane. Yarambwiye ngo amakuru y'ukuri asigarijwe abana b'Imana. Ntabwo byumvishe, ntabwo muri kubyumva. Ngewe ibyo kuza kukubwira ngo ugiye muri Amerika ntabwo ari ngombwa. Ijambo mubwiye rikomeye ni ijambo rivuga ngo umugambi w'Imana ku buzima bwawe ntabwo uzahinduka. Kabone Imana yakubwira kubaka etaje, kabone itabikubwira, icyo yanditse kuri wowe yaracyanditse. Ngenje kugukundisha kwanza, ngiye kuguhereza imikoro ndayetse. Ubundi ntabwo dukorana nazo, nini dukorana nazo. Aya masoko nangahe? Nabiri. Isoko rya mbere iri n'inyanya nyinshi byitwa ibimene. Ibiki? Byajemo n'ibisimba bizamo n'inyo byarabose. Irambwira ngo irya kabiri ni isoko ryitwa isoko ririmo inyanya z'intoranye nziza cyane. Irangira atari ko n'amasoko uko ari abiri. Haleluya. Isoko rifite ibimene niryo rifite abakiriya. Nabazi yarambwira ngo umunyarwanda wese afite impano y'ubugenzuzi. Yarambwira ngo njye babwira amati. Iri soko ririmo ibimene. Aya masoko yose mushumba njye ndayazi. Iyo ndigezemo mpitamenye ibyaribyo. Ikariso rwose. Nibyo. Iri rero riracyafite inyanya z'intoranye. Iri soko ririmo ibimene rifite abakiriya benshi, kandi abacuruzi bacururiza muri iri soko ni banzu yamwe. Nutayambaye nta gusengera. Ntagira uti. Muratorero?
yarambwiye ngo nzababwire ngo muve mu kajagari k'ibyumba k'iki n'isengero, muve mu kajagari. None se muraho neza? Ushize yaranjyanye mu iyerekwa, maze kujyana mbona idini rikomeye muri iki gihugu, sindivuze iryo ari ryo, nzarivuga ubutaha. Noneho ngiye kubona mbona ngeze ku rusengero nambaye kositimu ngiye kubwiriza, ngiye kubona mbona protokole araje yambaye akajipo kageze aha ngaha, yambaye n'undeba ushima umbaze, yambaye fatira hepfo hejuru ndirwariza, yambaye umurokore wenda kubivamo, nzababwira ubutaha. Ngiye kubona mbona arashe, arambwira ati mukozi w'Imana, we ntabwo wemerewe kubwiriza muri uru rusengero. Ndamaze ngo ni ukubera iki? Arambwira ati ibintu ufite ntabwo tubyemerewe kubyakira. Ndamaze ati si idini ryanyu ryitwa gute cyangwa itorero ryacu? Arangije arambwira ngo itorero ryabo ryitwa Eglise Banyahe. Eglise umurekuza. Arambwira ngo itorero ryacu ryitwa Eglise Banyahe. Eglise Banyahe. Mubaze nguri gusengera. Nanjye mbaza kutamubaza. Ndangije ndamubaza ngo Eglise Banyahe bisobanuye iki? Arangije arambwira ngo ni ikoraniro ry'abanyabyaha. Ikoraniro ni itorero abanyabyaha bahuriramo. Itorero muraho. Irambwira ngo nzabwira abantu ngo nimusobanuze aho muri gusengera. Yanyeretse amajipo agera kuri 3 Satani yazamuye mu gihugu cye ndetse no ku isi. Ijipo ya mbere yitwaga mfatira hepfo hejuru ndirwariza. Ijipo ya kabiri yitwaga umurokore wenda kubivamo. Ijipo ya gatatu yitwaga n'undeba ushima umbaze. N'undeba ushime umbaze. Nzababwira ubutaha. Mwitonde iyo myambaro muri kwambara bijyanye na vision 2020. Muramenye itazabaho. Beza soze, beza igitenge no soze. Beza igitenge soze. Ndebure buryo. Beza igitenge soze. Nagahinda yewe nagahinda, nagahinda n'imibabaro. Nagahinda yewe nagahinda, nagahinda n'imibabaro. Umukobwa w'ubu murahura, wamubaza bati ibyo ni biki? Umukobwa akakwitegereza akakubwira erega ndi muri viziyo. Fatira hepfo hejuru ndirwariza. Muraho. Muraho fatira hepfo hejuru ndirwariza. Iyi jipo si sawa? Si y'abarokore? Si y'abarokore se? Si y'abarokore? Iyi iri mu itorero rya ADEPR. Niho Satani yagiye kuyobereza ubwoko bw'iki. Iyi jipo yisha abashumba benshi, yica abavugabutumwa benshi, yica abahanuzi benshi, mbese yarabishe yarabazengereje. Irangije irambwira ngo mwitonde imyambaro muri kwambara ntabwo ijyanye na vizo. Satani arayibayobereza. Nagahinda ariko igihe nacyo ni kibi rero. Nagahinda saa iri kumbwira ngo bwakeye. Nagahinda n'imibabaro. Nagahinda yewe nagahinda, nagahinda n'imibabaro. Nagahinda yewe nagahinda, nagahinda n'imibabaro. Umukobwa w'ubu murahura, wamubaza bati ibyo ni biki? Umukobwa ajya kwitegereza, umukobwa cyangwa reka tuvuge Imana. Satani tumuhonge, reka tumuhonge. Kandi n'abaririmbyi, kandi n'abahanuzi, kandi n'abavugabutumwa. Abandi bagiye ku musatsi w'abari w'imirere bahindura mu w'abazungu, abandi barawudefuriza, abandi bajya ku mikondo barayitobagura, abandi barangije bajya ku mazuru baratobagura, abandi bashyiraho amaherena ku matwi, bibwira mu mitima yabo bati Imana turagukosoye. Mubwire ngo igiye kugukosora nawe, wamubwira niba utarayikosora. Yondi mu kazi ngomba kugakora. Yarambwiye ngo iyo unkoreye kuri konti hajyaho $2,500. Iyo nkoreye Imana
ubu yagezeho nawe uri ahangaha wicaye utazi nayo yageze noneho ngiye kubona mbona taburo ya kabiri yanditseho ikosora rya kangahe rya kabiri ndabaza ngo urashaka kuvuga iki bisobanura iki arangije arambwira ngo genda umbwirire abantu bagosoye ngo ndacyari ku ntebe y'imbabazi nibisubireho bihane niba batisubiraho ngo bihane imana ije gukosora abantu bayikosoye ni ijambo ridahinduka vuga ngo ridahinduka ritagira ute rirahindurwa no kugira ute no kwihana ijambo ry'imana baroma 2:7 ni ijambo rivuze ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudafa babishakisha gukora ibyiza batagira ute izabitura ubugingo bugira ute ibyashuwe 3:15 ni ijambo rivuze ngo nzi imirimo yawe yuko udakoje kandi ntubire yaba ari ukoje cyangwa wari wakazuyazi nuko rero kuko udakoje kandi ntubire ngiye kukuruka kuko uvuga uti ndi umukire ndatunze ndatunganiwe ntacyo nkenye utazi yuko uri umutindi wo kubabarirwa uri umukene n'impumyi ndetse wambaye ubusa dore ndakugira inama ungureho izaba atunganyijwe mu ruganda ubona uko umutunzi kandi ungureho n'imyenda yera kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagira ute zitagaragara abo nkunda bose ndabacaha nk'abantu ihano nuko rero gira umwete wihane dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu n'irumva ijwi ryanjye agakingura urugi zinjiriwe dusange uneshaza amakwicara nanjye ku ntebe yanjye y'ubwami kuko nanjye nanesheje nicarana na data ku ntebe ufite ugutwi niyo byo umwuka abwira amatora ibyo umwuka ari kubwira amatora mu ncamake itegura urugendo imana ishyize imbere yawe uruki ubwo ni mu ncamake yarambwiye ngo imbere y'umunyarwanda wese yashize urugendo uruki imbere y'umuntu wese uturi isi hirya no hino yashize iki uruki irambwira ngo imbere y'uwabwiwe urugendo n'utararubwiwe igize ute komera imana amashyi ugiye mu gihe gukora sambuka amashyi yakome ugifite igihe kuko n'ikintu kandi ntazakora irangije irambwira ngo umugezi wese akeneye ibyangombwa bitatu bingahe cya mbere akeneye inkoni cya kabiri akeneye umutaka icya gatatu akeneye ihema irambwira ngo niba kubaza impamvu bakeneye ibyo byangombwa uzabwire ko mu rugendo hari izuba ryinshi iki mubwire ngo mbega izuba irambwira ngo niba kubaza se ndiri kuva imana ishimwe kuko yabisohoje yavuye irangije irambwira ngo impamvu umugezi akeneye inkoni nuko hari ubunyereri bwinshi bugiye guterwa n'umukungugu w'iryo zuba irambwira ngo impamvu umugezi wese akeneye ihema nuko iryo zuba rizabangamira ubuzima bw'iki bw'abantu irangije irambwira ngo by'umwihariko mushumba abantu bari bafite amakuru ko imvura igiye kugwa hari umuntu ufite amakuru ko imvura igiye kugwa nagire gutya ko imvura izagwa yego ndabazi yambwiye ngo nzababwire ngo nta mvura ikiguye nta mvura ikiguye mukomere abantu bati nta mvura ikiguye uwo mutajya komeza ibintu mwihaye bose imvura iraguye no mu kwa cyenda ntizagwa irangije irambwira ngo nzababwire ngo ayo makuru mwakiriye y'imvura igiye kugwira abantu bose baturi isi hirya no hino nta mvura ikiguye irangije irambwira ngo imvura isimbuwe n'izuba ese ni irizuba yarambwiye ngo nta mvura ikigize ute imvura isimbuwe n'iki irangije irambwira ngo nzababaze ngo ari ubunyereri bwo kubw'izuba n'ubunyereri bw'imvura murahitamo ubu muhitamo kimwe vuba izuba bagira gutya vuba izuba bazamuka imvura bagira gutya ubyange ntubyemere izuba uko ryasimbuwe niko
niko bimeze. Irangije iravuga ngo umushumba arabasabe nakundi nyine ariko nakunda abashumba buba. Irangije irambwira ngo byakwanga byakunda izuba rizagira ute rizava kubera kuko abantu basuzuguye Imana barabati imvura igihe yavugiwe izagwa ryari murabona izuba ritari kuva. Irangije irambwira ngo umugenzi udafite inkoni azakorera urugendo hanze y'igihugu. Komera amashyi ko azakora urugendo hanze y'igihugu. Bareba bitwara ngo yakome urutanga nta muzakora yo muri nta muri. Irambwira ngo umuntu ufite inkoni n'umutaka azakorera inkoni mu kagari, akorera inkoni mu mudugudu, akorera inkoni mu murenge, akorera urugendo mu karere. Akorera urugendo he afite iki inkoni n'umutaka. Irangije irambwira ngo umuntu ufite inkoni n'umutaka n'ihema azakora urugendo mu rugo rwe, akora urugendo mu cyumba cye, akora urugendo muri salo ye, akora urugendo mbese mu mbuga. Ntabwo azarenga urugo rwiwe ari gukora iki. Ukeneye icyaho ngaho ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo. Nawe udafite umwana w'Imana Imana guhereza umugisha kandi guhereza ikindi gisimbura iki mu izina rya Yesu kuko iki gikoze umurimo w'Imana. Ijambo riravuze ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. Nawe udafite uwo mwana w'Imana nta bugingo afite. Ijambo risoje rivuga ngo umunyabyaha azaba incungu y'umukiranutsi n'umugambanyi azagwa mu kigwi cy'intungane. Imana ivuganye nanjye ngo mubwire ngo we gutinya umuntu wari uri kukugenza, we gutinya umurozi wari uri kuguteza amahembe, we gutinya wari uri kukugambanira. Haleluya. Imana iravuze ngo imuhinduye incungu yawe. Niko Imana ivuze. Imana imuhinduye incungu yawe. Imana ishimwe kandi Imana ihabwa icyubahiro. Ijambo riravuze ngo nta bwenge cyangwa ubuhanga cyangwa inama byabasha kurwanya Uwiteka. Ifarashi irindirije umunsi w'urugamba ariko kunesha kuva ku Uwiteka. Akira kunesherezwa n'Uwiteka mu izina rya Yesu. Akira kunesherezwa n'Uwiteka mu izina rya Yesu. Imana idufashe kandi Imana yacu itugire neza. Ijambo ry'Imana avuga ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkota izabana kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Ijambo ravuze ngo nzi imirimo yawe. Imana izi imigendere yawe, izi imivugire yawe, izi imikorere yawe, izi imitekerereze ya izi kudakonje, izi kutanabizi. Iyo byibuze wari ukonje cyangwa wari ubizi nuko rero kuko uri akazuyaza udakonje ntubiri. Imana iravuze ngo igiye kukuruka. Ntabwo twanezezwa nuko Imana yakuruka ahubwo twanezezwa nuko wahindukirira iki Imana ugaba umukristo nyakuri. Yesu Kristo aduha umugisha kandi adufasha. Nyemerera ahagurukire ku maguru abiri soze gukiranuka kose gusengera Imana kugira ngo imbabazi z'Imana zikubeho mu izina rya Yesu. Imbabazi z'Imana zikubeho kandi murakoze cyane kwakira no kumva ibyo Imana yantumye kugira ngo bibagezeho. Arambwiye ngo izi ngendo tugiye gukora nutwo duhinja bahetse tuzazikora. Bavandimwe ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo byoroshye ariko abari mu mababa y'Uwiteka nawe si yahinduka twebwe turashinganye. Tugiye gusenga mbere dusaba Imana imbabazi, kabiri dusenge dusaba ibyo byangombwa uko ari bingahe, uko ari bitatu. Mwami Yesu Imana ikomeye. Haleluya. Imana ikiranuka, Imana iri hejuru y'amajuru, Imana yabayeho byose bitarabaho. Nyemerera babarire ubwoko bwawe. Ibyo wantumye ndabikoze, umurimo wantumye gukora ndawukoze. Nyemerera rero Kristo Yesu ubabarire ubwoko bwawe. Aba bagabo babarire, abasore babarire, abakobwa babarire, itorero ribabarire, muri rusange twese tubohorwe n'Imana. Imbabazi z'Imana zitubeho. Akoze kumvishe gusenga no kwinginga iyo bisabye nizeye izina rya Kristo Yesu. Amen. Nyemerera urambure ikiganza cyawe cy'iburyo.
mwebwe byarakemutse, tumwe byarakemutse, muzazikora tu. Ndambura n'ikibumoso, byombi. Ubwo uramburiye abana bawe mutazanye, uramburiye umugabo wawe, uramburiye umugore wawe, ngiye kubasengera, mbasengera basabira ibyo byangombwa ko ari bitatu. By'ukuri kubona ukorana urugendo n'abana bawe mu rugo rwawe bizaba byiza cyane kurusha uko mwarukora mutandukanye. Nimurukora mutandukanye, mwazagenda kwe undagenda, muzongera kubonana rusoje nimugira umugisha wo kutazananirirwa hehe mu nzira. Ami Yesu. Yesu Kristo. byose ntakunanira mu gihe cyashyizweho. Haleluya. Tukimara kumva ijambo ryawe duciye bugufi cyane. Turakwinginze mbere y'ibintu n'imiryango yacu, abana bacu,